Murakoze hamwe n'aba banyeshuri mureba biga muri Ecole des Sciences Nyamagabe twabateguriye indirimbo ariko kandi twabateguriye n'umuvugo twishimira ko uru rumuri mwatuzaniye rwaje ruturuka mu karere ka Nyaruguru ariko ari intore zurusha intambwe yarutangije twifuza kubagezaho ubutumwa bukurikira nagize nti mwari beza tujyane mu nganzo mwari beza furazi wacu muje ubwema muje ubwuzu mutatse ubwenge muhatse ubwira muzira ubwiko muzira ubwoko muri abanyarwanda b'iwacu i Rwanda mwari beza basaza bacu muduha impanuro mugaba impenda mugacutse impaka mu rwatubyaye impamba yanyu niyo idutunze twakiriye urumuri rw'icyizere mwari beza abakecuru bacu muhatse impundu ruzira impuha muduha ibihozo dufite ihumure aheza ubu turi nimwe twakesha munatubonye mwadukumbura twambaye urumuri rw'icyizere mwari beza abagabo b'ibihumuza muravuna inkiko ruzira inkeke turara inkera tururirimba rugwijije abo rufite n'ijambo ubu dusigaye dukuba karindwi twifitiye urumuri rw'icyizere mwari beza abagore b'amariza mugana uruhimbi mujisha ibisabo mwambara impundu twatabaye muvuze impundu twatabarutse ubu mu nteko abagore twacanye uruti twambaye urumuri rw'icyizere mwari beza abasore b'intarumikwa mugana itorero mwiga kumasha mugana urwuri muragiye amashyo muhigira kutazahemukira u Rwanda ubu no mu mahanga turatabara twababareye urumuri rw'icyizere mwari beza bashiki bacu murukoma umweyo ruzira umwanda mugana uruhongore mwahirira inyana mugana urubohero muzira inenge ubu no mu mashuri abakobwa turabeshi twifitiye urumuri rw'icyizere mwari beza abana b'urugero mukaba abanyagikundiro b'igikaka mutumwa amazi mujya gutashya mukina ubute mukatwizihira natwe urungano rwanyu ubu turakundana dushyize imbere urumuri rw'icyizere mwari beza bisekera abanzi muvuze ubuhuha tuvuze ubuguyiguyi mutemba twegura muri raduhoza mutega ibisage dutega amasunzu dushyira umugongo turi ababyeyi abato b'ubu tuneza igihugu tubonamo urumuri rw'icyizere mwari beza mbe bavuke nasanze namwe bavandimwe naboneye izuba nimumbariye nta mbereka maze ubwo nambariye kujya imbere mbaduka n'impambara aho tujya hararamba shuti nk'amaguru cyo nimusigurire iyo nkomoko y'iyo nkongoro yimuye inkongoro amahana agahabwa intebe amatakimukira amatiku rugakamwa inkori inka zitatetse nimusigeho ntawe ukenyera ngo asimbuke ingabe umunyarwanda si umutwa ni umutware agatwara u Rwanda ku mutima si umuhutu ni umuhuza agahuza imitima y'abanyarwanda si n'umututsi ni umutabazi uvuna urugangazi mu makuru Rwanda nkunda amanzi ntamaze uragira ingero ngera ingendeye ugira ishya n'abashyashyanyi ishyo nirishyirwe mu rwuri maze ishyano rishyirwe ishanga ku mpera y'ishyamba uganze uragaragiwe ugera iyo ushaka ushagawe n'imparirwamihigo za Nyamagabe zitewe ishema no kuba abanyarwanda dore twaramukiye ku gicaniro cya Rwanda ngo tukubwire iki duteye ubwuzu soko y'ifura nyirishema ushagawe n'abatambana shakwe maze umushi uri gushaka kubura urwaho nyamibwa itamirije imitsindo ribari ribagize abarishoka ngo bavome isoko isumba izindi ipfunyitse kamere kavukiriya ndi umunyarwanda henga sezere sezerana n'umugabe
kenyere inganzo n'inganzi ganja babisha naramukunze ngabo y'amahina twatabaye muheterongere impabe n'impinga y'abarushye kuri rumuri aduhaye tutazasinzira ruzahora rumurikira iteka abanyarwanda rukazamukumbuza nyamaga biteka aragahorana impagarike n'ubugingo arakajya mu ijuru yigenza namwe inshuti dutaramanye hano mugira amahoro kandi muhorana umurimo rw'ikizere murakoze.